Igihugu kizaza cya Congo kiri mu burasirazuba bwa Congo aho abavuga ikinyarwanda ndetse n'abatutsi ariko inka zabo ziri kwicwa abandi bamaze imyaka myinshi barahungiye hanze uko ibintu byari bimeze bigiye gusubirana buke bukeye kandi bizaca mu nzimwe cyangwa sindi emuventwe ibintu irimo n'ikiganza cy'Uwiteka kiri kubikora babimenye yego bihuje ibyo bintu by'Imana iki gihe navuruguvurugu iba muri aka karere aha ngo Imana yavuze ko ngo bidasengerwa ngo ntimuzabisengere ngo ntago bihinduka ngo yo yaramaze kwidesida yarimaze kwidesida yarabirangije bakavuga yuko rero kino gihugu ngo kizagubwa neza kikabona amahoro intambara irangiye kigira yoboye ariko ngo ari umusaza ngo ugomba kukiyobora umusaza wagombaga ngo kukiyobora nyine baramuvuga kuko ari Kigeri Kigeri rwose intango niwe zavugaga bareruraga bakamuhurizaho abarokore aba amadini yose no mu muco bagahora kuri icyo kintu baramuzi ari twa Kasiane nawe baramuzi kuko barafungwa abahanga ari twa Ganiyo Mugabo Gerard abo ngabaje gufata izo ndago kindi kintu gikomeye cyane iki movement cy'icyuka cyaje gifite imbaraga cyo cyafashe ba Gerard rero na bakizito bavuga ati harabura amezi atatu ngo intambara ibe bintu birangire bashize guhanagura ikintu gihugu kugihanagura cyo bashaka ntagaruka kugicama ibice ni kugihanagura reka nze mbibereke gatoya ibihe byiza nshuti mukunzi wa Bwiza TV na Bwiza.com turakuramishije kandi tuguhaye ikaze nge muri kumwe ni Meki Kayiranga aho turi kumwe na Christophe Sebanani yego pasiteri Christophe Sebanani ukunze kuvuga ku bintu byo mu karere k'ibiyaga bigari akaba ari umwanditsi w'ibitabo akaba umushakashatsi bushingiye kuyoboka amana ariko n'amateka ariko byose bihuzwa n'iki na karere k'ibiyaga bigari hanyuma rero sinzi nawe tabo bita ngo ni politike ra se ako se ako bitegura ko bose ntibayibamo abakubwira ko ari politike nabo bayibamo ariko binaterwa buryo nuko batanze ubusobanuro bw'ikintu ko wasobanuye ibukamana ko wasobanuye politike ko wasobanuye ikintu cyose ya pasi tukubwira ngo ni politike uzamaze ati kurya urya pore burya abantu babizi icya mbere politike y'ubuhinzi ishyirwaho n'iki na politique yes ibyo bita ubuhinzi ibyo bita iyobokamana riba riri muri politique education uburezi byose ni politique ukubwira rero ngo uri muri politique uzamaze ati wubahe wa mwijuru ni bya bindi abantu bihaye byo kuvuga ko politique none se yari ibi ngi byo ntago babazi byari ibi politique ibi ngi by'amahane bihugu niki induru bya ibintu y'induru nyine intambara nibyo bita politique ariko So reka twakira abantu badukurikiye tubabwire ngo tugiye mu kiganiro twise akare imana y'iki gihe mu karere k'ibiyaga bigari yego imana y'iki gihe mu karere k'ibiyaga bigari icyo nicyo tugiye kujya tuganira turebe ibibazo biri mu karere k'ibiyaga bigari ikibizana turebe nyine iyo mana kugeza ku biganiro wongera na mugenzi wanjye David tuba tuti n'abakomando bamanukiye mu karere k'ibiyaga bigari ubwo paze nawe azagenda tubwira kubera iki aka karere gahoramo vuruguvurugu tuzajya tuvuga kuri buri point cyangwa se kuri buri ngingo no kuri buri issues cyangwa se kuri buri kibazo kigaragaye mu gihe runaka tuzajya tubigarukaho paze ndakwakira mu kiganiro ya murakoze cyane uyu munsi rero bihagaze biti ya Ejo bundi waravuze ngo M23 Imana iri kumwe nabo abantu bamwe baragushyigikiye abandi baragutuka. Ahubwo burya hashize iminsi mikeya nimbari nk'umunsi umwe cyangwa ibiri M23 wazi ko agiye guhura na Perezida Wangura yego ya Lorenzo hari abahise bamuhamagara rero batangira nko ku nkwena aturamwaye batiwe ntabwo uriya mu perezida muzi ati reba n'amatangazo bahise batanga ati ubu se ko bihagaze bajya hehe wenda duhere kuri comment z'abantu bavuze wa mbere yitwa Jean Tuyishimiye official ati mbega pastor nkunze imana iri kumwe n'abaheburayo rwose imana iguhe umugisha utagabanyije pe uyu yarakushimiye ati mv turawoye witwa Jeremy ati hahaha that's very great so much pastor and God bless you every day abenshi ariko ubonye ko bashimye undi ati amazing talk witwa Benita Chris ati
yo mwakoze gutumira uyu mukozi w'Imana ese o Chris ninde Chris n'umukunzi wa Bwiza uba muri France ndamusuhuje yego abazi nabanje witwa Jean de Dieu ati n'umuhungu yego n'umuhungu witwa Jean de Dieu rukema rwiza ngoga ati rwose ugumye agumye inangire nicyo nange nshikiye witwa Jambiro Rujugira ati yego rata dukomeze dusengere M23 Imana ikoreshe ha Moses akura abana abayisiraheli muri Egiputa Daniel akuzwe Yesu ati ndagushuje pastor seba nani kutamusuza wowe ndamusuje cyane undati urabona irabona ati avuze ukuri ni yugare umunsi umwe azovyuka bariko baradodora ikishasa uyu ni umurundi niyo ngaba ati seba nani ndagushyikiye cyane umugwaneze nose ati mu byukuri afite ukuri ibaze haje umuntu kubera ko ari abanyembaraga gusa bafashe igice kimwe cy'inzu yawe n'abana bawe ibyo ni bya bido ba kuba koroni bose urumva atavuze ukuri nanze gusuma itegeko cyose ni kinini cyane ati seba nani nari ngukumbuye Daniel hakuzwe Yesu bitwa Daniel hakuzwe Yesu okay atsivuga ati nahoze mbabwira ko intambara ari Yesu uziyoye atari imbaraga z'Imana atari imbaraga z'Imana imvetura iba itarageze mwe ntimubona uko bayihuruje ariko igakubita itababarira chapa duyi ego kirima mbogo boys ati uyu mupasoro nawe hahaha Ruganza ati uyu mugabo numuhanga pe Victor ati imyanda yose muraya yoragura mukazana imbere y'abantu uzahiteme ibyo ushaka nyine ubundi muri media abinyamakuru bikora icyo bita gender setting bita mu nyine topic onashaka kuganiraho kandi bigashaka nabantu rero pasteur we nushaka nubona umuvuguruje uzaze mu biganireho cyahuzane abantu mwabo gende nabemye ariko se batinyuka kuza nkangara tukicana bazaze nyine nicyo mbababwira iyo twicaye hano tuvuga zuba ati weho ni umva utabyumva kimwe natwe zana icyo utumva kimwe natwe ureka kuza vuga ngo ntago ibintu muvuga ari byo gusa ubu uvuga ati ibyo muvuga se byo ibundi ibintu bimeze gutya hari umuntu umwe uba mu bantu batemera nyine batembe by'Imana no muno muri gakondo cyane nkivuga ibya Eden nyine yara ya nawe mu bantu se gutyo arantuka ariko sinzi yaje kujya amahirwe ahura n'igitabo aragisomanya gasa imbabose mbabarira vraiment tabo bagashaka wake bubake ubuhake barasazaho ari ubwoko butandukanye n'abandi banyafrika haba mu miyoborere guturuka kuri nyumba 10 kugera ku mwami bavuga kubiri kimwe bavuga ku mwami w'u Rwanda yarashyize imiyoborere nyine u Rwanda rwari rufite imiyoborere roro kiza ati imana ishimwe kuba muri Afrika dufite ba pasteur b'abanyabwenge kora urumva rero ko bari gushima pastor uvuga ukuri yitwa Lolo Keza okay abyari imana ati pastor uvuga ukuri abandi batinyuka gucungana n'indamu zabo Desire Hakizimana ati uravuga ariko wirengagiza kuvuga ubizi Uburundi n'u Rwanda dusangiye ibintu nka byose burundi akenshi n'abantu benshi babanyamahanga iyo bariko bavuga amoko canka ama ntuzaye nini cyane uzayisoma ariko ibyo byo ndarabyemeragewe yo ku Rwanda ni n'Uburundi ni igihugu kimwe ubundi ndio cyane igihugu kimwe batarakunyeje ubundi bahuje byose byo nta contradiction ariko se umuntu utanga view se akazitirira imana oya ntagatanga view ko ntazidukeneye ngo bitanga view ni bitanga views ni byinshi hari ibishego hari ibikuru byo kubeshya by'ibihuha ibyo byose birahari rero uyu nguyu abayazanye fact nibo vuguruza zanizawe nazo tuzishyire ku meza ariko rwose reka nisabire mbo reka tube dushimire ushimire abantu batanze ibitekerezo ikindi ruzi ko ni byiza kabisa ni byiza koko abantu bari kugenda baba bamenye kuri banagukunda yego ariko twe tunasabe abantu nimbo batumva ibyo tuvuga please reka bazakubwire bazazi hano duhure kabisa tujye kuri platform hano kuri pano tuganire hamwe badu challenging bazani facts zabo baze twagiye noneho dutangira ikiganiro cy'uyu munsi imana y'iki gihe mu karere k'ibiyaga bigari nibiki biranga ubundi iyo mana mu karere k'ibiyaga bigari nk'abantu bashobora guhita bati ikiriya nicyo
mugiye wenda rukunda giye kujya mu bye ubwo ibindi rero bamenye ibiranga none se bakwiye kwimenya nabo ubwayo ko Imana yashyize igihe bamugane ni satani nyine abatemera ibyo ngiye bihanganye ko bicanye na pasteli dore igitabo nanditsemo ni igitabo kinini cyane igitabo kinini cyane umuzingo yego ahita umuzingo kabisa ari mbo waje kucyereka abantu umuzingo w'impapuro hafi 700 muri 2009 gutyo tujya kwinjira 2010 nandaje gusengera ahantu twayaga tunabwiriza ubutumwa ahantu mu butayu hitwa hari akabeza bahita samudu hari ubwo turi gusenga hazi mu gabo ni samudu cyangwa samudu hitwa mu isamudu isamudu okay icyo gihe mpura haza umugabo ahantu twarimo dusengera umugabo aza yarakaye arakaye ari gutuka imana twe turi gusenga waza tuka imana n'umu yari umugabo ndumva wasengeraga muri ADPR hari Remera aza tuka imana dusa nk'abatungo ko twarimo dusenga yarakaye ati yewe naje hano gutuka imana wavuye wafashe urugendo uva iwanyu uza hanga hasamuduje gutuka imana ati cyane rwose kubera iki se yarampemukiye yaguye mu kigute se ubwo duha inkuru rero y'uburyo yashatse umugore ngo ari imana imumuhaye sibyo imana yabahuje gutya ngo ari imana yabahuje hanyuma ingo yari afite amasezerano yuko izabagirira neza mu bukwe ibitangaza ikaba n'iki n'iki yego hanyuma rero ngo ubukwe buza kugenda nabi cyane kuko ibyo yababwiye nta kimwe yabonyemo hanyuma n'ubuzima bw'urugo babwiye ntagira na kimwe kiba kugeza naho nyine ngo umugore yamusuzuguye cyane akajya namusambanira ho tu yakanasambana akabimwereka kandi ngo ari ngo aba muri korali gutyo yego so hanyuma umugabo atubwira ibintu byinshi cyane noneho ariko tubwira ibyo ngibyo niyo rwose mvugisha ukuri niwo munsi numvise ijwi rimbwira ngo emera ko iyo mana ibaho mbe ntabwo nari nzi ko imana ibaho burya n'igihe umuntu uvuga ibintu wese umuntu yakwigishije cyangwa se yagufashe mwishurirwa ikintu cyitwa imana kigiye ntabwo ugeze ukimbira no mubaho numva ngo iyo mana ibaho numvise ijwi ngo imana ibaho mwumve kandi umufashe iyo mana ibaho imeze gutyo imbi yica abantu ihemuka yayibaho icyo gihe nsaba icyanditswe numva mpawe icyanditswe sorry kirimo bakwe n'uwa kabiri ibice 4 umurongo wa 3 na 4 havuga ngo ngore imana y'iki gihe yahumiye abantu imitima kugira ngo umucyo w'ubutumwa bwiza utabatambikira icyo gihe mpabwa mesaje ivuga ngo iyo mana iriho ariko ni satani wiyita imana abantu bamusenga batamuzi numva ngo iyo mana ngo yashenye imiryango iyo mana yagiye isenya ibihugu yagiye yica abantu iyo mana iba mu nsengero barayisenga batabizi iyo mana igiye yinjira no mu mico ikangiza icyo gihe numva nta kintu byinshi cyane kuva icyo gihe hari umwuka wese unza aho mbari kumvuga numva nihishurirwa rinjeho numva n'ubwenge bujeho ntangira kwinjira muri ibyo bintu wamagara umuntu yavuga nkabwo se ni imana y'ukuri cyangwa se niriya mana nabonye mu bakwe n'ubakabiri bice 4 gutyo so hanyuma numva umwuka agenda antandukanyiza izo mana ebyiri numva iyo ukuri ndayimenye mu by'ukuri imana yaremye ijuru n'isi imana ikunda abantu yishyuye muri kristo yesu n'imikorere yayo n'inzira zayo naho ivana isi naho ijyana hanyuma asanga hari ikindi gipande kindi imana yindi ariyo satani ariko impamvu atitwa satani ni uko satani mu by'ukuri ubundi ni izina risa wundi nka sekibi nyine ni sekibi agaragaye gutya nka sekibi abantu bose ngira ngo hari bamuhunga ariko impamvu yamaze abantu ni uko yambara uriya mwambaro akiyita imana bimwe mujya mukunda kuvuga bamuganire ngo abasoda bamanukiye kino kirere sinzi niba ari byo muri gusanisha nawe yaza nabo tubisanisha urabona aka karere k'iburasirazuba cyangwa se akarere k'ibiyaga bigari ni akarere gahoramo intambara yego fata urugero hari abakongomani bavuga ikinyarwanda bamaze imyaka hafi irenga 20 bari mu buhungiro yego nuvuga ngo usanga impunzi zimwe zinyuranamo izindi zigenda so kibaza kubera iki habuze ikibazo cyo gukemura ibibazo none tukabibuza na bwa bushakashatsi bwawe uvuga ko hari imana y'iki gihe muri aka karere k'ibiyaga bigari buriya ibyo tuzajya tubisobanuraho cyane wenda se reka nkomeze nongeze niba ngombwa tubona bigarukaho icyo nari ndimo mvuga nkomeje uwo murongo rero
bikimfite testimony nibwo namenye ko ubutumwa kuko ari Imana ari bumpaye kuko ndibuka hari family imwe yari yiteguye harimo umudamu ngo yiteguye ngo kuzapfa iyo mana yambwiye ngo giye kuzapfa kandi yari umuntu ukomeye cyane iyo mana y'iki gihe ahantu twasengeraga kandi yarateguje n'umugabo we yuko agiye kuzagenda ngo niyari yamye abona abamarayika hari icyo gihe ho nduva hari 2011 n'umugabo yarabyemeye n'abana barabyemeye icyo gihe ndi kuvuga ubutumwa aranyumva ndamufasha ubu ngo bameze neza nizo nzozi nta kizibona hari imiryango yari yarasenyutse iyo mani kaze kuba ngo umugabo so wawe kandi mubyiranye gatano mwaraciye no mu rukiko ya abantu bakongye bagasubirana hari family imwe ikoze mariage umwaka ushize bari bamaze imyaka 15 umuhungu yarasabye asaba umukobwa bakundanye kandi mu byukuri naho bajijutse n'ujya wonjije bajijutse hanyuma barasabye bagiye gukora mariage rero ingiye bagiye kujya mu rusengero niki bari baciye mu rukiko barana sabye bagiye guca mu rusengero ngo basengere kandi n'idindi risobanutse nyine ry'inyamwuka uri kumva Imana itubwira ngo urantagara wawe umukobwa agira gute ajya Imana y'iki gihe agi burayi kandi baramaze kujya gute gusaba yes baramaze gusaba agi burayi undagoma hanga ejo bundi ntangiye kutanga ibiganiro bya biganiro tujye dukora yumva ndi kuvuga Imana y'iki gihe uwo mukobwa arantelefona ari burayi arambwira ati ariko Imana wavuze naba ariyo nakurikiye nisemeze bite tirejewe ndi burayi meze neza ndi gukora akazi ariko maze imyaka 15 narasubitse ubukwe kubera iki se nyine narengiye kubana n'uwo nakunze hanyuma Imana irambwira ngo ntagaro wawe ngo izaguha uwawe ati none maze imyaka 15 dore ndashaje yego ntegereje uwo wundi yaramunyimye ubwo naje kubaganiriza rero ndamuganiriza arangije ngo tese kunumva ariyo Imana ikigiye koko kunumva ariyo so ubwo yaje kwemera nangije nyine arambwira atari kumfite isoni z'uburyo ngiye kubibwira uwo twagombaga kubana uwo yanze nyine ariko disi Imana yarabarinze koko yarabarinze wa ntiyashatse nawe ubwo urumva abarimo na stress na kuba umuntu akwanze warasabye rimwe n'imwe arivuga ati nta nundi nzanashaka ye kabisa nuko nawe yayimere kabisa yari aho ngaho nuko aza kumugeza inkuru rero ati rero iriya Imana twakurikiye ntago ariyo iriya Imana yatumye tudashaka tutabana ntabwo ariyo ubwo aza kubimenya mu minsi ishize kugira ngo hari hashize igihe gitoya yego barabanye bivuye kuki inyigisho watanze yeye kunyigisho natanze hanyuma rero tubihuje ibyo bintu by'Imana y'iki gihe na vurugu iba muri aka karere aha mbo reka ngo nkomeze nze ubwo ngubwo ngira ngo ubundi ubuhamya bwo ni bwinshi cyane ariko ndibuka ko guherekeje igihe za 2010 meki hari ikintu cyari mu kino gihugu cy'u Rwanda cyarimo ikintu cyitwa ubuhanuzi buvuye ku ndago urebye nti byaruhanuzi ni ubuhanuzi bwa buvuye ku ndago zishingiye kuzanyimira biyorongo namagayane urabona mu gihe kimwe za 700 na 200 ngahe hari ubuhanuzi hari indago nyirabiyoro yatanze icyo gihe na magambo ari materana na kigenda barasa nyine ahita bizeramo nyine izo ndago azivuga none rero izo ndago nizo zaje kwakirwa na magayane magayane amaze kuzakira none uziko ajya gupfa ubundi ngo ajya gupfa ngo yari muri gereza ya Ruhengeri arangije ngo ari kumwe n'umuhungu wari ibandi icyo gihe bari bibanye yitwaga Meshaki arangije ngo arazi mu transmitter hari ikintu bita impartation y'umwuka urakizi ni transition iki yego urumva ni nko gusiga umuntu ni nko kumwandointinga ni nko kumuha umurage mu mwuka ati ukamushe ni nko kumutransferring ati ibyo nari mfite ndabiguhaye mu mwuka bajya babikora nyine impartation ugafata impano wari ufite cyangwa se ko gusigwa cyangwa se uwo mwuka ukuriho muri make ukawushyira ku muntu uwo mwuka rero ngira ngo nantuza na Mesha kirabyivugira ati icyo gihe nari mujura twari tufungiye hamwe arambwira ati wa mwana we rero ngiye gupfa ariko ibyo nari mfite kambi gusigira arimusigira nibyo remesha kiyinjanye mu idini ngira ngo za
mirongo cyenda na gatandatu birazira byasumuriro mu madini sasa rero byakije umuriro abantu bangwa ukomeye biraje kuva icyo gihe babanga ikomeye biraje ngo ibyabaye mu Rwanda ngo bigiye ibyabaye ngo cyenda kane bizarusha bizarusha ibindi munyaga gatoranya nga mu nyanja uri kumva byahamuye abantu ibaze nawe genocide yakorewe abatutsi sibyo genocide yakorewe abatutsi ngo ntega gatoranya nga mu nyanja byarari byafegita abantu biraza byinjira muri societe bibitinya umuntu ngo wafite position runaka none urumva byaciye ahantu habi rero ko byanyuze mu muco muri kalica mu muco ubundi bikaza bikinjira mu rusengero bikitwa ubuhanuzi bikitwa inyigisho icyo gihe abantu benshi barahuze abantu bava mu mashuri pase cyo ndakizi rwose abantu bava mu mashuri abantu baritse kwiga abantu bahunze igihugu abantu bagiye imurira mitwe yitwara gisirikare kugira ngo imana rizabarindira oya da bamwe bagiye kuzisohoza bamwe bahunze igihugu kugira ngo nyine bitazaba ari hano n'ubu ngubu hari abakiriyo none abandi rero bagiye kuzisohoza mbeka icyo gihe ndumva natangiye kujya mbyigisha n'umwanyashwa n'abantu rero cyane cyane arimo abapasiteri n'abahanuzi bamereraga nabi kubambwiraga ngo Imana yavuze ko ngo bidasengerwa ngo ntimuzabisengere ngo ntago bihinduka ngo yo yaramaze kwidesida yarimaze kwidesida yarabirangije bakavuga yuko rero kino gihugu ngo kizagubwa neza kikabona amahoro intambara irangiye kigira yoboye ari uko ngo ari umusaza ngo ugomba kukiyobora umusaza wagombaga ngo kukiyobora nyine baramuvuga kuko ari Kigeli Kigeli rwose intango niwe zavugaga bareruraga bakamuhurizaho abarokore aba amadini yose no mu muco bagahora kuri icyo kintu Kigeli amaze gupfa bati noneho sasa rero bamwe ngo nitwagira mu ngandi tindi rusesa bageni Kigeli yaramaze gutanga sorry yamaze gutanga reka mvuga akantu wende se nabonye abantu bagenda babitinya ko jyewe nabivuzeho ngira ngo hari ministeri nkuru yamwitwa Shining Family Ministries naje kugira amahirwe 2019 twicara n'abakuru b'amadini tubiganiraho akuru b'amadini mu Rwanda na zira zamburira bakoreramo harimo n'abayobozi bamwe by'igihugu bari bahari tuganira ku iki kintu urumva ko mu by'ukuri ni ibintu bikomeye rero icyo mvuga ndibuka ko ni ibintu bifite facts ndibuka ko harabana b'urubyiruko bari bari icyo gihe ariko ntaho baciye mu muco harimo abana kabisa barabahanga uwitwa Gakizito Mihigo sibyo abantu baramuzi hari uwitwa Kasiane nawe baramuzi kuko barafunga ngo baramuzi nyamuhanga ariko ganiye umugabo Gerard abo ngo baje gufata izo ndago sibyo barangije bo nyine bazizanye muri culture mu muco noneho bashaka kuzisohoza sasa rero birangira bavuze ngo umva ibi ngibi u Rwanda rurimo ubundi izi gahunda leta bamwe bagirimo ntago rwose zindago zabasha kuzidijera kuko bavuga ngo ni hahandi bizasenyuka ni hahandi ibi ngibi biri hirya y'umurongo w'izo ndago yego impamvu mvuga ngo byafite imbaraga rero barabahungu barabanyabwenge kamubwire gye ndabazi sibyo aba ntago azi Kasiane nta muhanga yari umuhanga yari umuyobozi wa radiyo utangaje kandi impamvu muzi iri radiyo nayo itangaga ibiganiro nanjye byubukamana byarabagirana ntugenge byarabagirana ni ibintu by'ejo natanga ikiganiro cyitwa arabagirana muri Kristo Kasiane ndamuzi rero sasa rero yari umuyobozi wa radiyo barabahanga yari direkite wa radiyo ari umuhanga noneho nantuza na Gerard yari intiti wa mugabo yari umuhanga yabaye umwarimu muri kaminuza y'u Rwanda yes yaje gatanga ibiganiro bikomeye cyane ndamuzi rero umuhanga rwose ntago hano binjije Kizito baramuzi ko mu by'ukuri yari umuhanga abantu bazi impano yari afite ariko baje kujya muri zirandagu sibyo igihe bundi kuvuga nyine imana y'iki gihe baje kujya muri zirandagu uburyo isenya bazireba ukareka k'ibiyaga bigaje yes bazireba akavuga ngo uru Rwanda dufite urunguru ntarwo ari rwo ngo turashaka u Rwanda nka rwa rundi ngo baryankuna bageze gute urabona baryankuna bo ari akugiye cy'amatari ya ntambara imaze kuba hari intambara yabaye abanyabungo baraje basenya igihugu mu bintu ni intambara ikomeye cyane yabaye ariyo yahitanye na cy'amatari nyine se wa Ruganzu Karuganzu rero bari baragahungishije iyo ngiyo za Karagwe igihugu rero cyamaze imyaka 11 nyine kimeze nk'umusaka hari abantu rero nyine biyemeje kujya kugara umwami ako gatsinda k'abaryankuna kugira ngo nyine ngo bongere baresore igihugu kibeho baba tipe rero nuko ngo nuko baje reka nkubwire uko cyo guhangura nari imbazi
nibyo nibigano batanga kuri za contact nari mbizi none ngewe ku ruhande kuri labagirana rabagirana rwa sorry rabagirana muri Kristo mu kigano cyaga ntanga n'ejaga ntanga ibintu by'Imana kigihe n'ejaga ngo ibi bintu abantu babitangira kirikare icyo ndi kuvuga ibintu mvuga hajyana batabyumva ariko nkiyo baza kubyumva mu byukuri kandi bakaza kubicaza bakabaganiriza ibintu by'Imana kigihe kuko bari abahungu mu byukuri nabakundaga ariko baje kuyobywa birangira bakizito bari yahuye abandi sinza amarengero yabo ariko cyo ndi kuvuga nuko kiriya gihe ibintu byari bikomeye ariko hari abantu hari nk'abantu bari mu gice cyabo muri muryango w'abaryankunda uzi kugira bise abaryankunda ngo bashaka kugarura ngo gahunda cyangwa urwanda rushya indagu zivuga iki ni iki indagu zamagayane na nyirabiyoza yagiyemo abantu benshi ikibazo babishyiragamo ubuhanuzi kugira ngo ni nacyo wagiye uvuga mu bigaro byinshi twagiye dukorana n'abantu benshi nuvuga ngo ugafata bagafata indagu bakazitransforma mu buhanuzi kubera ko abanyarwanda benshi bavuga kundi 90% niba atari ntibeshyeho ari abakristo ubu ngubu no kubafatira mu bintu by'imyemerere ubundi imbere bari benshi nko 94 bari 93 ejo bundi barura ryasanze 92 ariko nabo urumva ko ari benshi 92 benshi so urumva rero kuba byaravuye nk'uko bivuze kuba biravuye mu ndagu n'uno bikitwa ubuhanuzi bikitwa imana yavuze abayifite imbaraga zikomeye cyane kandi hari naho bahuriraga kuko hari nk'umupasi wigeze kumbwira nyine mbere icyo gihe urumva gina bigiyemo kuko nari mbizi ibyo ari byo nkajya mbaza umupasiteri se ibintu wowe ubyumva ute hari uwambwiye ati reka nkubwire ibi bintu magane yavuze ni ukuri kuzuye 100% ntaho yibeshye n'imana yamubonekeye n'ubwo ari umupfumu n'imana yamubonekeye gukorera n'ubwo buhanuzi abantu babyumve neza benshi barabuzi bwatambaga mu nsengero mu byumba by'amasengesho mu numva iterane bikomeye pasite hanze bakavuga ati ibintu bikomeye none se urugero iyo nk'ideni nabagamo agiye ati peri bajyaga baha umuntu urwandiko cyangwa se rekomandasiyo akazenguruka igihugu cyose avuga ko bikomeye bije ko abantu bakora n'abatambuka bavuga ngo abantu batanga amaturo yo kwishinganisha amaturo yo kwishinganisha kuko ibikomeye bigiye kuza igiti kiraguye sibyo imvura iraguye ego sibyo bakavuga umuyobozi w'igihugu aragaca azagwamo n'amaravugagwamo ubwo kigiri azahitaza nyine nuko bavugaga so icyo ndi kuvuga genewe mvuga nti ndashimira Imana ko kitanye kuvuga ibintu yego hari abantu bankurikiranye harimo na pasiteri nuko umunsi baranshimira ati ni ukuri warakoze harimo n'abantu bari mu bice byo barya nkuna bari hanze iyo ngiyo za cyangwa bihugu bya Sadek bajya bamubwira ati nkubwire ati iyo niyo mugabo Gerard sibyo iyo kasiyari iyo baza kumva ayo masomo yawe mbere bakamenya origine y'ibyo bintu ati ukuntu bari abanyabwengesha none bapfuye batumvise ukuri baguye mu Kigali kandi be bintu babigiyemo barangije baravuga ati mva ibi bintu tuzemera tumye n'amaraso yacu natwe nyine tube nk'abaryankuna tube ibitambo ariko bazasigara abazasigara bari bafite abantu benshi ariko ndashimira ko umucyo waratambitse abantu bagenda bamenya ukuri ndibuka hari umuntu umwe kandi umuntu ukomeye muri kino gihugu nawe ari mu bantu bikorera bifashije irambwira ati kuva nakumva amasomo yawe nibwo numvise ko none ndi mu gihugu ndi mu Rwanda nkaryama nkasinzira nibwo natangiye gusinzira nkakora akazi kanye numva ko sinzi nkasinzira ndibuka ndi kumwe n'abapasiteri turi kuganira kuri ibi bintu hari umuntu umwe wari wavuye hanze muri diaspora ni umupasiteri wo muri Canada yavuze ati gi umupasiteri ndamushimira gute kuko urumva ni 2019 yavuze ati twebwe hanze iriya politiki yari ihari ni izi ndagu zari zihari noneho rero ati ikibazo twageze muri iki ngiki kigira amaze gupfa twabuze udusobanurira ko kigira apfuye kandi aho indagu zavugaga dusigaye kuki hari harabuze umuntu usobanura yuko bya bintu birimo iki birimo ikinyoma byahindutse politiki bigambije kujya gute kurimbura abantu no kubamara gusa ikindi ndibuka hari umuyobozi umwe ariko ni n'umunyedini simuvuga mu izina akora muri demobilizasiyo gusubiza hajya mu buzima demobilizasiyo ni ibishinzwe gusubiza abasirikare mu buzima busanzwe wera ati nkanjye wakira abantu FDL bavuye hanze bari abantu bagenda bagira ati bose iyo babajije icyo barwanira n'iki ABCD bati mu by'ukuri politike nkuru ihariye
n'ubuhanuzi butubwira ngo tuzafata kino gihugu tuzafata kino gihugu ibi bintu amuga ni kuki bidasobanuka nyamara iki kintu kitwa imana koko cyamaze abantu urumva nawe mu byukuri nge nkunda ukuntu uvuga ati nkunda facts kandi byo koko nge nafashe ntusa presentation nsobanuye ikibazo uko imana yanyoboye nta muntu utarasanze kwikina rukuri kuko ndibuka rimwe muri ama nama none hari umuyobozi umwe ukomeye wabajije muri cyo gihe ndi gutanga ibiganiro ari mu kinigi bageze batya baba za FDLR barabaje bakicwa mu kintu baje bavuga ko ari imana ari imana ari kumwe n'abantu batanu bari abantu 30 nabange bashaka gufata igihugu ariko bari kumwe n'iki n'abahanuzi bangaye batandatu bavuga ngo imana igiye gute ngo yakibahaye niko baje bavuga na interview bayitanze ati ni imana yaduhaye iki gihugu ako banza ari yabaye cyo mwijo ntibabimenye oya n'iki oya erega miki ira abantu barakubitwa barapfa imana y'iki gihe imana y'iki gihe utayizi utazi ibyayo igusenye rugi kugira gute none ndibuka rero uzi byo bakoze baraje bica abantu bagira bate ariko nabo benshi bahashize gatwe abasigaye nibo batanze ubuhamya bagiye mu magereza barafashwe yego none ndibuka umuyobozi umwe arabwiye nyine batese mu byukuri bayobozi wa madini imana ivugisha abantu nibavugisha nabwe mukwiye kumenya kuzitandukanya neza yari mu bagira inama nyamara iyi imana yabwiye abantu ngo ibahaye igihugu bakaza bakica abantu bagapfa mukwiye kwitandukanya n'Imana ibavugisha sino namwe muzagwa mu buzima mu rwitekiziho icyo gihe yabivugiye kimironko hari icyo gihe hari arusenye twari twagiye guteranira mu hari nta nubwo nera kwa masengo niho twari turi abari bahari abari bahari bati babyibuka umuyobozi wari wagaze imbere avuga ngo mu gutandukanya izo mana ebyiri mukafata umurongo muzima kuko urumva erega ibi ngimba mvuga ni ibintu biri kuri tele biri kumara abantu so gusa icyo mbashimye Imana rero nuko abantu bagiye bamenya ukuri bagiye bahumuka bagiye babyumva iyo ndi kumva umuntu abati gye mbanye n'umugabo wanjye neza nari ngiye kumuta Imana yari yavuze yego gye kintu kimbabaza abantu intellectuelle harimo n'abadogiteri yemeranye n'icyo bita ideology igenda igakora ku bwonko kandi isenya ibintu byinshi cyane ugasanga umuntu n'umudogiteri n'umuntu ufite inshingano none se hari nka urabona nko sinzi ngo hari umuhanuzi sorry ya ngo hari umujepi twaga ngo muri mari majeshe kuko iyo tanga ubuhamya yaba ngo yari umujepi kwa perezida ati nange navuye kwa perezida sibyo kubera iyo mana kugira ngo nange ntegereze Kigeli uzi ubuhanuzi bwiwe bwanyeganyeje abantu hano ko yavugaga n'amatariki yavuga ko 2008 ubundi amatora ubundi ibintu by'ubuhanuzi ndakugira ngo abantu benshi babyibuke neza uzasanga iyo amatora mu Rwanda agiye kuba yego uhanuzi buraza cyane ubundi byatagitingaga amatora ubona impamvu bya 2010 impamvu byashyushye bya 2008 gutyo nuko amatora ya 2010 yego noneho amaze kuba rero nibwo za 2012 hazamutse ikindi kintu gikomeye cyane iki movement cy'icyuka cyari gifite imbaraga cyo cyafashe bajira rero na bakizito basenga bashingura mu ryango w'abaryangona kandi impamvu ndi kuvuga kizito we yaranabivuze sinzi impamvu abantu batajya bagira amakuru yaranabivuze no kuri odira hari na video ari kuvuga neza ukuntu byatangiye mu byo nyine ngo bajira bamumanipiye na basankara bakiri hanze bakiri muri Afrika Decide bavuga ati harabura amezi atatu ngo intambara ibe bintu birangiye iyo umunsi n'ubundi ugiye gupfa ndibuka abantu bampaye ubuhamya ati ndibuka nagwishije utwanjye nagize gute ndamva mu ishuri byagenze gutya uzi ubuhamya dufite ibi bintu nk'uwazafungura platform rimwe akahamagara ati nimuze muburire bene wanyu mubabwire abantu bamwe twabwira abantu bakuri iki kiganiro nuko iki kiganiro kizagitambuka live mu minsi iri imbere bakakwibariza kuri telefone yego bakabaza bakakubaza ibibazo bafite nawe ukagenda ubisubiza yego bite n'inyungu z'abategwa cyangwa se no ku bindi bafitiye amatsiko byose so rero urumva muri rusange ngewe maze kumenya iyo mikorere iyo mana uburyo yarimbura umuntu ku giti cye yarimbura famiye uburyo ishobora kurimbura igihugu nibwo rero naje no muri Afurika muri rusange imarye inyereka ibya Afurika muri rusange nibwo ngeze no kuri akari k'ibiyaga bigari ndibuka muri kino gitabo ari ntuza iyo mvuze ngo bira bintu Bismarck yabikoze mu izina ngo ry'Imana ikomeye mpita nibuka
hari umuryango mpuzamahanga witwa PREA ni Process of Reconciliation Europe Africa numuryango nyine waturutse hanze waruhuje ibihugu numuryango mpuzamahanga waruhuje ibihugu bya Amerika Ubushinwa Aziya n'iki n'iki noneho uraza uza muri Afrika n'abana b'Abakristo bavuze ngo Afrika akagirimo nitwe twagateje none twige nk'Abakristo rero reka dukore iki reka tugende dusaba imbabazi kandi ingaruka imwe njamvuga nyine ingaruka z'ubukoroni ahantu zashegishe cyane muri Afrika ni mu Rwanda ni mu karere k'ibiyaga bigari by'umwihariko mu Rwanda kuko bazi uko baje imwe njambabwira bazi uko baje noneho rero uwo muryango ndumva icyo gihe baje ino mu Rwanda muri 2019 hari igiterane bakoreye kuri stade ya Muhanga icyo gihe hari ku itariki 11 z'ukwezi kwa 11 z'ukwezi kwa Nyakanga 2019 icyo gihe baje gusaba imbabazi buri gihugu rero cyagifite itsinda ry'abantu bapfukama bagasaba imbabazi icyo gihe hari itsinda ry'Abadage ryari riyobowe gusaba imbabazi mu izina ry'Ubudage kwari guhagarariwe na Revira Samuel Weser n'abagenzi be benshi cyane harimo aba abitwaga ba Orfa Gang Marcus Natali n'abandi benshi cyane nta kuri ngo mvuga hano nimwumve basaba imbabazi nk'ikintu bavuze baravuze ngo twebwe Abadage turi mu ba mbere bakoronije Afurika mu mwaka w'1884 1885 umuyobozi wacu Bismarck yateguye Iberire aho abanyaburayi bigabanije Afurika hagati yabo nta munyafurika uhari ngo atange igitekerezo Bismarck yatangije uwo mubonano avuga ko bikozwe mu izina ry'Imana ikomeye ubusambo no kwibona nibyo byatumye abanyaburayi bakora ibyo u Rwanda rwahawe Ubudage Abadage bayoboye u Rwanda imyaka 20 bakoresheje Abatutsi bari ku butegetsi Abadage babonaga Abatutsi bameze nk'abazungu bakavuga ko nabo baruta abandi Abadage babonaga Abatutsi babonaga Abahutu n'abatwa ari abantu batagira ubwenge kandi ari abantu bo hasi ni muri ubu buryo twabibye imbuto y'amacakubiri ni naho yatangiriye ayo macakubiri yakomeje kugira imbaraga mu bitekerezo by'abantu ari byo byaje kugeza kuri genocide yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 twasuzuguye umuco wanyu ubushobozi n'ibyo mwifuzaga ndetse no kwiyemeza kwanyu ariko icyaha gikomeye twabakoreye ni ukubambura agaciro uyu munsi dupfukamye imbere yanyu atari ukubera turi Abadage gusa kuko turi n'Abakristo dufite ikimwaro cy'uko n'uyu munsi bikiranga igihugu cyacu tubabajwe cyane n'ibi byose duciye bugufi imbere yanyu twatuba ibyaha kandi turasaba imbabazi turasaba abanyarwanda imbabazi mutubabarire iyi nk'incamake nyine y'ibiganiro birebire cyane n'ibyo bakozwe bari gusaba imbabazi so rero gusa ibi nabyo buramba ifitemo ishimwe kuko buriya abantu bapfukamye bagasaba imbabazi hari twe turabizi mu mwuka hari imbaraga babaciye intege ari impamvu buriya niyo tuvuga ibibazo byose turangira tuvuze ngo nimuhumure u Rwanda ntacyo ruzaba imbaraga za Satani ziri neutralize mu buryo bukomeye ibyo dushaka nk'abanyarwanda tuzabigiraho nituguma mu murongo mwiza kandi Uwiteka ari kumwe natwe so rero nibyo ngibyo mba mvuga iyo ndi kuvuga ibi ngibi yuko Bismarck ngo yabikoze mu izina ry'Imana ikomeye bajya kwiga abanyafurika ntago baje ngo muri politiki gusa aba bantu bari spirituweli baje no mu buryo bwa gospel bari spirituweli bafite imbire rero bakoreramo rero impamvu bibanda kuri kano karere nuko bazi ikirimo kandi sibona bo ahubwo n'amaso yabo ne arabizi y'umwuka kandi ngira ngo hari ni preza ryakozwe mbere n'umaneko bwakoze mbere twavuze yuko babihawe na bibiliya ko abaje gutata mbere yuko inama iba narabivuze ba John Speck bari barimo niho batanya makuru babwira ngo
bibiliya yaberetse yuko umuntu wa mbere ari wadamu yarebe mu Rwanda ingo bya Eden iri mu Rwanda aruzi rwane bashaka ari mu Rwanda ndetse na bwa bwami bwande bwa Dawidi babaheburayo bari nahanga so rero urumva ikintu kimwe rero satana yesa kuri bati kraga cyane kuzagasenya nokuzagasenya kirya gihugu twashyiremo intambara aya macaka kubiri bemeye ko bayabibyemo noneho rero ikindi kintu ngiye ho njavuga nti nzamashinga gati kugeza igihe muzacyumvira abanyarwanda nzahashinga gati kugeza igihe muzabyumvira nuko intego nyamukuru ndiye ukoneza Afrika intego nyamukuru ukoneza Afrika kwari kugira mu Rwanda kugira basenye ibyo bahasanze ubwo birimo no bihuye he no gukora nibwo ukata mu Rwanda mu bice ku butaka bukajya ku bindi bwo bushize bakivuzaho ibyo bihurira he bihurahe kwari kugira ngo basenye ubundi byari byubatse mu Rwanda nyine mbo gukoloniza Afrika byoze ko bihugu by'uburayi nyine byakoloniza isi muri gahunda yabo ariko bageze bagiye gukoloniza Afrika yoyo byari umwihariko bari bamaze kumenya yuko urabize ko nyine nkuko basabye imbabazi bari abakristo bavuze ngo Bismarck ni we watangije umushinga na hanyuma awushya mu banyaburayi bari kumwe noneho rero uziko nibo bahise baza mu Rwanda noneho baje rero ngirango abadage no bari bayoboye inama banahitamo kuza mu Rwanda eh bahitamo kuza mu Rwanda impamvu bize mu Rwanda kurumva bari bazi Afrika irimo iki kandi uburayi nibwo bari wiyoboye isi bamaze kubona rero umutima w'isi uri hehe rega bira bimenyetso birakomeye cyane baranabihishe guhisha yuko guhisha ibintu babonye hangaha baze gutangaza yuko abanyarwanda aribo baheburayo babita ndi mazina nyine y'abahutu n'abatutsi ariko bari bahereye ngo kuri yahimana bantu gutyo sibyo ikindi nyine bakoze iki bashatse guhanagura ikintu gihugu kugihanagura cyo bashakaga ntago ari kugicama ibice ni kugihanagura reka nze mbibereke gatoya bafata bakinusura iki gice tumaze imisi tuvugaho cya Kongo cy'u Rwanda uziko kiruta u Rwanda inshuro zirenga eshanu kiriya gice cy'ibugande zankore kiburasirazuba ubwo ni igice cy'iburasirazuba bwa Kivu ni murasirazuba bwa Kivu no murasirazuba amajyaruguru bajya amajyepfo ubwo ni mu burasa ni mu majyepfo ya Kivu yego hari amajyepfo hari n'amajyaruguru uri kuvuga igice cy'amajyaruguru ya Kivu oya ndi uburasirazuba bwose urasirazuba bwose ni burimo amajyepfo n'amajyaruguru ya Kivu guri cyane n'uburengerazuba n'uburengerazuba u Rwanda ariko ubwo ni mu burasirazuba bwanuze bwa Kivu yego yes hari hose hari mu Rwanda birabice bya karagwe byari mu Rwanda muri Tanzania ubundi bwobwo urabize ko rwari u Rwanda cyari gihugu kimwe none ure bira bintu byo gufata uburundi kabatano ku Rwanda gufata cyane cyane kirya gice rero cyo cyari kimwe cyane ntari amabuye y'agaciro gabare bayabonye ko hari babati igihugu tugikeneshe tukigire bacyambura zira za masisi zose hari muri Eden Eden ya muri masaha muri Eden muri kuyu uri kumva bagira ngo bajye gute bahanagura imenyetso ega kongwire amahirwe dufite nuko imana izongera gusubiza niko byari bimeze nibyo tuvuga abantu ntibabyumve kandi yamabwiza kuri mu abantu meki jewe imana yarambwiye ngo njye gutangira ibi yamugiye mutumye ku Rwanda no kuri kano kare no kuri Afrika sibyo kandi jewe ikintu ndi kuvuga abantu bagiye bankurikirana nge ntago ndumuntu uje kwiyamamaza ibyo unavuze ntarabyanditse nta no gushaka amafaranga cyangwa amaturo amafaranga nkeneye y'abantu gutyo sibyo yandi kuba ngo na maturo no kujya gute ibitabo ndabyandika sibyo uwumva cyo kimumariye ari ubwenge abukuramo amateka none se ubu ngubu nimba mvuze imana y'iki gihe ingo z'abantu zasenyutse abantu bari bahunze igihugu bari kugaruka umuntu wajya gucuruza avuga ngo birakomeye bakomeye kandi wambwe n'abatasi mu byukuri kigira rihitse kigira ngira ngo waje kwivugaho arabaje gupfundikiranya ngo musaza bari kuzaza ngo ntinuza ngo ndi nyuma uziko higeze kuba igihugu bavuga ati muri opposition bakwiza igihugu cyo Kongo ngo musaza ari ntuza umukuru w'igihugu yapfuye iki gihugu cyabo banagimaranye igihe kinini cyane so bara rero ngo biza kuvuga ko ugomba kuza gucungura Rwanda rusesa cyangwa se babanje kuvuga y'abango nitwagira mu ngo mugubani ngone ruse ni rusesa bagenda akambwire ako byagiye byose mu bantu dore impamvu byagiye muri rusesa bagenda rero n'abanyedini babayimushyizemo baramuhanuriye ngo ni barahanuriwe oyo ngo ashobora ariko wajyumbaza ko ufite amakuru imana y'iki gihe baje kumbwira ati niwe musaza buryo bavugaga eh ngo bisaje ni biki ni uzasubiza u Rwanda ku murongo aho ndi nawe araho bagira rero
burya tumutwe sibyo yego bya bibi nibyo byabwenge imyemerere na Imana iravuze bya bibi nibyo byabwenge mu byukuri bitewe ubwoba iyo kuko iyo maze kuvanga Imana yavuze umva amashuri wiza itajya hasi ukarwa n'imyemerere ubwo ni ubutumwa ati ubwo yabivuze no kubikoreza bikora uziko nabantu bavuga ati n'umuro na ujyamo na ninyanja na iruhamo simfe abantu iyo maze kwemera uziko n'urupfu ntibarutinye so nyine uba warangiye tu mu byukuri ikibazo ni ukwizira na birimo so nicyo ngicyo ndi kuvuga rero mu byukuri icyo ni mvuga abantu bagiye bakurikirana uyu murongo ibyo twavuze sibyo byagiye bifasha abantu so kwiyamamaza so kujya gute turi kuvuga dufite message ya kano karere nukuri ye mbo uzamenyuza wa mugana azaza ni fagita ariko azaza ni byo tuzumve ariko icyo nshimye imana nta nuwo turi ku rwego rwo kuvanga abantu bagire bate ko abamaze gukira ari benshi cyane ibyo ngibyo genda nabishimye imana nubwo nafunga gihe ongereje sibyo ariko rinda komeje kuko ni umurimo w'imana so rero cyo nagira ngo mvuge hano mu byukuri satani ntabwo afite gahunda yo kugira ngo anusure urwanda gusa kora kugira ngo arumareho kuko ikintu gikomeye bavandimwe mujye munyumva neza kandi namwe mu byumve muri abanyabwenge nta handi hantu muri Afurika jenoside yabaye kuko ntawe bashize baciyemo igihugu mu kabiri uretse kucyambura imipaka n'abanyarwanda baciyemo ibice urabizi mu bindi bihugu hari abantu aya moko yandi bajya moko atandukanye da za Kenya harimo amoko menshi cyane za hehe amoko y'abantu agiye atandukanye sibyo ariko ntaho bafasha ngo bacemo ibice bibiri niba ngeze bavuge ngo sasa mutajye mu Rwanda abangaba basanze mu byanyu nimwe banyiri butaka aba n'abanyamahanga n'umwanzi wawe arashaka kukwica kandi mwaravukiye hamwe muri abavandimwe n'utamutanga iyo ngengabitekerezo bakoze rero ariyo hari umwe tubwita politike hari ako twe tuvuga ko ari Imana y'ikigihe nyine ariyo Satani uretse kurimbura imiryango yinjira no mu bihugu ikica abantu so rero reka nkubwire sinze ikina abandi bantu batajya bibuka bamaze kubona yuko abanyira uwo mushinga w'abadage bamaze kubona yuko mu byukuri b'abanyarwanda bagihari ababirigi babasimbuye ntuzi ko badakintu kitwa Hutuland na Tutsiland ngo barashaka ko kino gihugu cy'u Rwanda kigira gute kibonekamo ibice bibiri igipande kimwe kikitwa igihugu cy'abahutu ikindi kikitwa igihugu cy'abatutsi iriya buriya yari gahunda kugira ngo bakore iki bahanagure Burundi ngira ngo urabizi ko bashaka yuko bari bavuze yuko ngo Hutulandi yabigizwe n'iki gice harya ngo yabigizwe na ngo n'amajyaruguru n'uburengerazuba kikitwa igihugu cy'abahutu hanyuma ngo Tutsirari nayo kaba uburasirazuba n'amajyepfo gahunda yari harise kwa kugira ngo sasa rero no babategeranye gutya sibyo nyuma nge sasa muhure mu marane noneho mu bigaragara bamarane noneho noneho cya gihugu ubundi Hutulandi na Tutsirandi yari gahunda iki yo guhanagura noneho Burundi n'akari kasigaye kuko yari plan yabo ndende buriya abantu babikurikirana hafi niriya zone turi kuwaze buriya abafaransa bari baremye hariya uzi ko yari igizwe n'intara ya Kibu ya Gikongoro nacyibuye uri kumva so pasitana n'aho kujya ngo ari naho burya burya niyo gahunda bashakaga kugira ngo tutaza kugira ikiganiro kirekire cyane ubwo wo gufasha abantu ko tuzajya tuvuga buri kantu kose wabaye nk'usa kubizana ni jeno ndashaka noneho Imana y'ikigiye muri aka karere ibimenyetso nyine uvuga uti point ushobora kuyiboneraho wabona ibi wabona ugahita ubona ko byose n'Imana yagiye wagiye ushaka kujya mu mateka ariko tuzagenda tubigaruka ko byose akantu ku kandi erega buriya n'imenyetso imwe natangiye kubivugaho gusa ubundi nko mu bibiliya igitabo cya Yohani ibice 10:10 avuga yuko umurongo wa satani ni ukwica abantu no kubarimbura ngo umujura kimuzana ni ukwiba no kwica no kurimbura kwiba kuki babanza kwiba rero kwiba ni ukwiba information ni ukwiba ukuri sibyo nk'urugero mu Rwanda ntabwo ni muri bamwe twibwa amateka twibwa turi bande mbere na mbere ikintu cya mbere ni ukuza kwiba agasahura reality agasahura ukuri iyo maze rero kwibwa ijambo mukibwa ukuri hakurikira ngo iki gutangira sasa kubica hanyuma kujya gute no kubarimbura ubundi kugira ngo ubanze uyimenye
uyimenyera ku binyoma byayo mbere na mbere ni ibyo binyoma azana bidashingiye ukuri amateka akagorekwa amakuru none se ndebe nawe mu byukuri burya wabaza kisekete sibyo ubundi aba M23 urabangira iki yabo kwabangira iki mu byukuri wese wabati urabangira iki ndavuga mbere tureko ubu ngubu bigaruye bice bageze bate mbere bati urabangira iki yeko kwabangira iki mu byukuri yari kukibona urabahora iki ubundi barashaka ni wabo n'uburenganzira bwabo barashaka kubi wabo kuki wabakuba iwabo kuki wakuba iwabo eh bure yasubiza iki ntacyo yabona ntacyo yabona rero urumva iyo mana y'iki kintu cyambere ikora ni ugufata abantu igakuramo ukuri mu bantu ariho satani ikavana ukuri mu bantu sasanyije ikaba iki ibinyoma amakuru ibinyoma bakagira gute bagatangira kwiyagenderaho rero urumva iyo bamaze kwambuka ukuri hakurikiraho ikindi kihe bakurikira ikindi kintu cyo kutanya kubica kwicana rero kubicana nabyo urumva ni ibintu mu by'ukuri ni ibintu bi n'ibintu birebire cyane by'ubwicanyi hanyuma no kurimburana n'umurongo muremure ubugamije kubanza kwima abantu makuru kubashyiramo ibinyoma hanyuma abantu bagatangira kujya gute kwicana no kurimbura nibyo bintu yashyize mu bantu ngira ngo rero urumva niyo umaze kuba ngo umugore wose uwanjye sibyo wakira amakuru atari yo ikindi rero ntabwo wapfa kumenya ko ntabwo wapfa kwigenzura keretse umaze guhabwa wa mugani mirongo tugiye mu Kristo wose runaka nyereka Imana ikigiye muri ibi ngibi nibwo werekana ibyo bintu tugiye nko ku kibazo cya Kongo kiri mu rasazo rwa Kongo aho abavuga ikinyarwanda ndetse n'abatutsi ariko inka zabo ziri kwicwa abandi bamaze imyaka myinshi barahungiye hanze mu bihugu bitandukanye icyo kintu ushobora kugihuza gute n'ibyo Imana yihe icyo kintu nyine yangingo ya mbere navuze iyo kubanza kwiba sibyo kwiba abantu kuri reba nyine ikinyoma kiri hariya ukuri kwarabanje kuruhanagurwa buri umukuru w'igihugu yakunze kuba ati mwagarutse ku mateka ya mbere tukajya kuri ya mizi y'ikibazo n'abanyaburaka bavuga ati ntago muzi ko inkomoko ari mwebwe none se kuki ibintu byirengagizwa ukuri kuramutse kugihagaragara ku meza kukajya ku meza abanyaburaka bakavuga ukuri kuri byagenze abakongomani bakabyemera M23 nta kibazo kindi yabifite burabwishinye bwahagarara ariko ikintu kiyoboye biriya byose mbere na mbere ikinyoma kuko reka mubwire kino bintu bacyumve ikinyoma guhanagura ukuri gusibanga ibimenyetso by'ukuri nicyo kintu cya mbere satani akoresha kubanza agahanagura natwe icyo yakoze mu rwanda ni ukuze yaje aba ngo ntabwo muri abavandimwe iyo mana y'iki gihe ni satani nyine iyo mana y'iki gihe mu karere k'ibiyaga bigari igaragara mu nsengero buriya hari ibintu nkibitse hari n'ubutumwa mfitiye mu ventura mu minsi iri imbere nabo sibyo bazitonde kariya gace karimo abahanuzi sibyo bafite ubuhanuzi bafite hariya bwagiye nabo bazonga cyane cyane bwagiye buzonga abantu bitwa abanyamurenge zabavugaho abanyamurenge bagiye bakubitwa n'ibyo bintu n'ibintu mbonga nzaza n'amazina y'abahanuzi babo sibyo nivuge abanyamurenge muri kariya gace sibyo imirongo bagiye bakira barakubiswe hari n'abafite ibibazo umunsi bagihagaze mu bintu by'ibinyoma kandi nanone hari iki hari n'imirongo y'ukuri so rero amakuru yo arahari tuzagenda tuyabaha gusa icyo nshima imana ni uko nanone imirongo yagiye isobanuka niba nkubwira nti ariko reka nkubaze abantu bitwa abajyankuru urabazi jya mbabona njya mbumva urumva nk'umuntu usoma nta kuntu waba utabizi utarabumvishaho bariya abantu bari ariko nyine ukabumva bariya abantu bari danje icyo ndi kuvuga hari abantu benshi hari amakuru y'abantu bati uzi ko ibyo bintu tutari tubizi ni ukuri twumvaga ari abantu ngo bakunze igihugu bagize bate kumbe ni purani ya satani ndende yo kugira ngo itumarire ku icumu ishinge kuki ku kinyoma none se none atari ikinyoma wa mugani nk'urugero uwo mwami ntuza ariwe igihugu se nuza kuyobora igihugu mu mahoro ni ugutanga uriya mwami nyine kigeri ubu se amahoro ubu se kuyobora kwa ntuza kwa rusesabagina ni ukujya gereza abantu bagize gute bashyize ubwenge ku gisu rero
reka abantu rero mu karere bakora iki wenda mu gihe tuki niki kikwiye gukorwa kugira ngo abantu bashe kumenya ukuri nyako kuvangura imana y'iki gihe n'imana ya nyayo kuri akamubwira rero burya nimba bambuga ni ikintu kica abantu n'amakuru mabi burya abantu bakwiye kwiga amateka neza sibyo noneho nimba wakira amakuru mabi bisaba kugira ngo ayo makuru mabi abiburwe sibyo hongera habibwe andi makuru meza sibyo nk'abantu twagiye tugira ndibuka abantu bagiye bafata imyanzuro bajye bafata imyanzuro nk'abanyamadini twa turi kumwe bati ni ukuri giye umuntu yihagararaga akaba ngo mutege amatwi mwumve kubite kavuganye namwe sibyo ubuyobozi bw'igihugu bugiye gupfa muri kubibusa rerere ati nkamureka uwo ntabwo yakunye guhagarara avuga ibyo bintu maze kumenya isoko yabyo hari umuntu umwe wavuze kandi no mama bati giye nacitse ku icumu sibyo ibintu bitajya no muri genocide yewe izi ndago twari tuzifite ati n'uyu munsi giye nabyemeraga nabyemeraga kandi paseri ahubwo ushobora kwibaza pastor iyo mana ko yigishwa nk'imana y'urukundo ifite ibyiza y'inyembabazi ibyeho kubesha abantu neza ariko ubuhanuzi bwaza buvuye mu bitwa abahanuzi n'abakozi b'imana abitwa abakozi b'imana bukaza bavuga ko imana ahubwo igiye kwica abantu hari aho wibaza kwibaza iyi mana yica kandi mu kanya bakavuga ngo ni inyembabazi mukamukamo bavuga ngo irakunda abantu habamo confusion jyewe nabazanye nk'imirongo hari imirongo nyine ibiri ivuga yerekana n'imana ibona ibibazo mu bantu sibyo no mu isezerano rya kera abone se bati mwitwaye nabi urugero yavuga ati rero nimungarukire urugero mureke ibi n'ibi n'ibi mureke gusenga ibigirwamana mureke ibisi hanyuma mungarukire ndabagira neza urumva ni uburyo bwo kuyobora abantu ubone se ariko nimwanga ukagwa muri ibintu bibi nzabahana ariko bona babaza se ku Imana ivuga ngo hari nawe avuga ngo ugiye ni inkingi ijuru nkagira gute abantu bitiwe izina ryanjye bakaza nzongera mpindura ibintu ko ari wo mutima w'Imana iyi Imana yanyu ivuga ngo yamaze gukuraho imbabazi ngo perezida wa repubulika ntambaze iki mufitiye cyane cyane niwe nabonaga bitagetinga ntambaze Imana imufitiye ntambaze Imana ifitiye rerere nuza bisengera Imana izamuhitana umuyobozi utegerejwe ni Kigeli none njye nk'aya mutima wano bafite nk'abandi wowe according ya karagitereza ngo Imana iki gihe y'ubwicanyi bwayo n'ubugome no kutagira impuhwe niyo izo gute niyo kuyoboye kandi benshi cyane barahunze benshi bageze bate hari nabo tujya duhura nk'abantu bafite ibimwaro sibyo kuko bazi ko ibyo bategeje byaferinze hari n'abantu bamumagara bati bakanshimira mekiri bati ni kuri waratuzuye ntabwo twabyumvaga ko twitwumvaga ngo yavuze hanyuma pastor abantu badukurikiye bahuze gute kuko tuzabigarukaho ubushize aravuze kuri Eventura uti rwose urandara basengeye abana akomeze bahuze gute imirwano ibera mu karere k'ibiyaga bigari n'impunzi zahunze zimaze igihe kinini cyane zimaze imyaka myinshi pasite bahuze gute n'ubwo butumwa bwawe n'ubwo bushakashatsi bwawe cyangwa n'ibyo bitabo byawe iyo yumvaga ibi rero mvuga ko ikiganza cya mbere cyabonetse hano muri kano karere ikiganza cy'Imana iki gihe cya Satani sibyo cyo gusibanganya iby'Imana yakoze imbere n'aka karere n'impamvu dutuye hano sibyo buriya bo tuzagira tubivuga cyane ubundi tuza gutura mu Rwanda hano abanyarwanda baza gutura bari bahagarutse kuko mbere niho umuntu yaremewe noneho rero inkuge ya Nowa sibyo yaje kugenda ihagara muri Ararati sibyo Ararati ni mwarumwe niyo ngubu ariko bajya kwidevelopa abaturage basigaye banowa bongeye kororokera ahitwa mu kibaya cy'Ishinayari no muri Sumeri sibyo cyakiri uriya mujyi wa Sumeri niho ba Aburahamu bavukiye n'abandi na banowa Aburahamu yavukiye mu mujyi wa Shurupake wa Uri Nowa avukiye mu mujyi wa Shurupake sibyo yari imijyi yose ihari muri Sumeri noneho bose bavugaga ururimi rumwe yego ururimi rumwe rwitwa urusumeri urwo rusumeri rw'icyo gihe hariya uyu munsi nicyo kinyarwanda nicyo kinyarwanda urugero reka mbibaho akantu gatoya ururimi bavugaga hari inkoranyamagambo yitwa Sumerian Lexicon inkoranyamagambo yitwa Sumerian Lexicon ni igitabo cyanditswe n'abahanga b'Abanyamerika bayobowe n'umugabo witwa John E. Harlan bakoze inkoranyamagambo
berekana yuko mu myaka 2005 ishize cyo gihe abo bantu basotse mu mpuge ya Noa abo bantu batuye Isumeri ba Aburahamu na ba Noa bavugaga igisumeri dore nko kuri page ya 90 hari ijambo ryitwa gasani gasani bivuze umugore bivuze umugabekazi w'icyubahiro ya amagambo nkangoye ni umugore umugabekazi umugore w'icyubahiro ari niwe gasani yego ni inkoranya magambo yabo baje bavuga mu magambo nk'izina Kigali Kigali ni big place nko kuri page yaho y'iyo inkoranya magambo urumva big place ubundi mutegwa Kigali si ikintu Kigali Kigali urumva buriya wonese nitiyo mu mateka y'ururimi rwacu Adamu ni rwo rurimi yavugaga igisumeri kuko urumva ururimi Adamu yavugaga sibyo ni narwo nyine urumva batanye kumenya hari mu kiba cy'ishine yare nyine bumva ururimi banuza bavugaga ba hari ishupake banowa ni kinyarwanda bavugaga so rero urumva mu byukuri icyo namuvuga uko bajye bagaruka rero bamaze kugira hangaha bagarutse babandi nerekana uko ubyo bahageze rero uzagenda ubivuga uko abanyarwanda bavuye icyo bavugaga icyo navugaga rero byaje kuba ikinyarwanda icyo navugaga igisume cya kiragihe icyo kinyarwanda nyine icyo gihe namuvuga uburyo bagarutse hangaha mu mugambi w'Imana ariko Satani ashaka gusibanganya rero turi gusoza najya mvuga ngo nuko iko ibintu byari bimeze biye gusubirana buke bukeye kandi bizaca mu nzimwe cyangwa sindi ni muventwe ibintu irimo ni kiganza cy'ubiteka kiri kubikora babimenye yego ni bagende bakurikirana amakosa mutwa dutangana umunsi ku munsi ni ukuri bazakira guidance iri spiritual nimba yobye bazaba batinye rero wa muntu we turakwiyame ibyo uvuga ntago bihuye ugushaka nawe bakurase nk'umwana niyo uzabayobye oya jewe se oya oya ntago babikora ariko urumva nta nubwo ibyo byose bafite baba bafite agenda zabo cyangwa se ibyo bita scripts zabo oya twebwe tuvuga ntago ari ngombwa kujya mu itemera gutyo baranariza bakareba ese nibyo koko gusa jewe amahirwe tugira nuko ibyo tuvuga tu Imana ibihamye sasa ndi gusoza rero yego muri gahunda hari message ntoya mfite sibyo ya gahunda ya Satani hari ikintu kibi ejo bundi n'amakuru Imana yamaye sibyo turasenga Imana ikatubwira n'ubundi njya guhaguruka tutajya ibi ngibi n'Imana yagiye imbwira ati dore ibyakize ari ibyakize abantu iki baba ubu ngubu turi gutera imbere mu gihugu cyacu turi gutera imbere ni byiza cyane turi kurwana urugamba twibohora nk'uko tujya tubivuga ariko Satani tuje uranyuze muri babandi sibyo muri byabe bwo mu West akubakoresheje barashaka gutsemba kino gihugu cy'u Rwanda atari uyu munsi mu myaka ya 2023 bakoresheje kumara urubyiruko binyuze mu kintu cyitwa ubutinganyi iyi gahunda ngiye imana yimbwiye rero ngati rero ubwira abanyarwanda yuko wa mwanzi ntawe yagiye mwagase genocide abanyarwanda abayobozi ntabwo mbo igihe cyose babiyuhakuya bashaka future y'igihugu ariko babandi barashaka gusesera kuntu gake gakeya binjiza ikintu cyitwa ubutinganyi mu gihugu kandi byamaze kwinjiramo already bifite umuvuduko ku buryo madeni yarabyamaganyira nka reka mbe yego nibyo bifite umuvuduko ubundi cyo nkubwire yewe usanzwe ibyo ubutinganyi najyaga mbyumva nanjye byumva ariko simbite umwanya rwose najyaga mbyumva nzi ko ari ibintu biri ku isi ni ibintu byatanye no mu gihe cyaba roti imbere ni ibintu bitaje sinajyaga mbita umwanya rero navuga nikomeza umurongo wanjye ariko ejo bundi njye ndi gusenga Imana yambwiye ati stop ubundi gihe iyo ibintu bigiye kugira numva stop gutyo Imana nawe igiye kuvugisha igiye kuvugisha sinakubwiye ko yamvugishije njye kwandika icyo gitabo cyitwa ntuza Imana y'iki gihe umuntu ari kundiraho ari kuvuga ngo yanga Imana nibwo bwa mbere nasomye kuko ntibakabije ibice bitatu bakarabiri ibice bine tuzabigaruka nawe rero ndi gusoza rero ya nta kibazo ikintu tugisoreza ugiye nka message ndi gutanga muri agenda ya Satani sibyo anyuze muri abihugu biriya byatuzanye amoko byaciye mu Rwanda ibice byatumye genocide iba mu gihugu cy'u Rwanda the same devil Satani umwe n'ubundi niwe wagize ni we
wabivije uri gucengera mu rubyiruko yego ababa mu kiro cyitwa ubutinganye kugira ngo abanyarwanda bashire sinzi buri yabone se cyo ntago nagihuza cyane ariko nacyo bagitekerezaho meke ejo mundi muri rusansomo yakozwe wabonye ko urubyiruko rwagabanutse niko bimeze mu bibare wabibonye urubyiruko rwagabanutse uzimpamvu rwagabanutse muri ntuza urubyiruko rwagabanutse impamvu rwagabanutse 2012 abari urubyiruko bari benshi sibyo cyagiye rero barakuze bava mu rubyiruko none uyu munsi mu rubyiruko rwabaye rukeye sibyo wese akuna akantu gatoya nako naje kuba ntese ni ukubera iki ariko nsanga nayo iyo koze yabirimo noneho rero icyo nshaka kuvuga wese suko ndi kuvuga ngo habe hose population ki ntarwo ndi umuntu wemerera buhomye ngo mvuga yuko ngo za family planning ngo ari byo shitani iki niki oya si imyumvire igiye fite ariko nimba ibintu byaje mu kibazo ni ikibazo ntuza satana afite gahunda yuko kandi n'abazungu bameze batya bari planinze urugero igisirikare cyacu kirakomeye bati mu minsi iri imbere mu myaka ingari imbere mu Rwanda nta gisirikare kizaba gihari ubwo so uzaba umutinganyi se sibyo icya mbere biragusenya mentali sibyo ikindi ntumugure biragusenya kuba ngo uri umusirikare ngo ugiye usobanutse uri umutinganyi ntabwo bishoboka kubera iki iriya mu Burayi ntaba hari babi reka nkubwire cyangwa ibyo wenda bishobora kuba ari n'amarangamutima yawe pasite ntabwo amarangamutima yanjye kandi nawe kuba gutyo ngiye no gusohoza mesaje ngenda baza nk'umunyamakuru nibyo ngiye y'abantu hari nyine umuntu waje kuvuga mu minsi yashize pasite ibintu bavugaga 12 nk'iy'abantu bakumva ugahabwa nk'urubuga ukajya ku maradiyo yose ukajya ku mateleviziyo ukavuga ibyo imana iki gihe urubyiruko rwashiriye mu ishyamba ntabwo rwari kujyayo sibyo kuko ibi bintu bamwe bamaze kubyumva bamaze kubyisangamo reka nkubwire ubutinganyi niyo ntwaro satana ashaka gukoresha kugira ngo arangize ejo hazaza h'u Rwanda abantu babyita ngo ni ubukungu ariko imana yo yarambwiye ngo ejo hazaza h'u Rwanda hazakomera cyane hadashingiye ku mafaranga anyuze mu butinganyi urubyiruko ruri gushaka gukomera ngo ejo muzakomere munyuze iyo nzira muri kurya akataribwa ahubwo muri kwirangiza genda agira inama urubyiruko vurema ngo biyarure imesaje rwose vurema mwiyarure muveyo sino murashize ndabyemera ubuzima ntabwo bworoshye muri ino minsi ariko nanone aho muri gushakira ubuzima ngewe rwose hari umuntu abona ibintu akabura nuko bivuga ariko reka mabwire mu ijambo risa nko kuri kwabyo muri kujya mwumva bari kujya mwumva nimva mwacukuriwe muri gushiriramo ikindi nabwira amadini ngiye najya mbwira abanyamadini nabita nk'impuruza ababyumva barabyumva ariko mbivuge gutyo nabita nk'impuruza ariko ndabwira abanyamadini bazima kuko ubu tuvugana hari abanyamadini nabo bemera gutinganya hano batideka ariko bahari banabyemera bitwa bihaye imana banabibamo abo ngabo mubatera umugongo sibyo gahunda zabo uwiteka azadiringa nazo ariko abazima muhari please ndabasabye mufate iki kintu mu gisengere ni ikibazo gikomeye ikindi nakwibwirira leta nzi ko bajya banyumva baranyumva si ubwa mbere mvuze bakanyumva kuko na 2019 baranyumvise twaganiriye nabo n'abayobozi b'amadini nabo bari bahari baranyumvise gisinjya mvuga ibintu bitafite ntuza nk'umuturage bajya muri za bakora ubushakashatsi bwabo binyuze mu butinganyi amasida ni menshi mu rubyiruko buriya sida irinyaruka cyane abana b'igihugu satana agambiye kubagira ibisenzegeri leta iri kuruha kugira ngo ikiyuhe icyuya kugira ngo ejo u Rwanda aza bakomeye ariko iki kintu cy'ubutinganyi kidafatiwe ingamba ngo abisereye rimwe na rimwe wenda se nimba tuzi ko biba bihugu bifite ukuntu byanyegeze habeho no kwima amatwi ejo hazaza u Rwanda ntabwo ari Amerika ntabwo ashingiye ku Burayi n'iki hashingiye ku Banyarwanda ubwaho n'Imana yakijije n'u Rwanda ikaruzura ikongera kuri ubuzima
jewe ndabasabye leta mbasabye mu byo buri nk'umuturage icyo kimu kigenzure mu kigenzure mutabara urwanda rwejo mukize urubyiruko ubutinganye sinzi muzashyira amabwiriza yahe nimudatabara ibi byo mbivuze mbabaye nimudatabara twatwara uhibuze wa mugambi wa satani uje mu yindi forum abana turi kuruhirira ibyo twaruhiye byabimfabuze ikindi mbivuze nk'umuntu w'Imana ha iyi ni message ikomeye Imana agiye yambwiye mu bigenzo mbivuze nk'umuturage mbere na mbere wakwanariza ikintu ariko ikindi gihe ni message nahawe n'Imana iki kintu kirimo ubwiru bukomeye cyane ni icyo kidasa nk'ikigaragara sinajyaga ngitinda aho jyewe nakijyaga nkinyura hejuru nk'abasaba bamugani abantu bajya kumuvuga ibyo by'ubutinganyi ibyo ni byo birari inshinga abantu mbere na mbere abazungu bicaye hariya bari kuri telecommande yabo bari gutraininga abantu bamwe na bamwe binjira hano mu buryo utamenya sibyo mu buriganya burebure abana bari kubyinjiramo urabona ibintu ubundi iyo bavuga uburenganzira bwabo ubundi hari ukuntu wa mugane umuntu afite uko aba yaravutse akabyisangamo gutyo gutyo ariko akaga gahari ni abantu bari innocent bari gutrainingwa bire bintu bari kubyinjizwamo bari kubishyirwamo sibyo bakangishirwa ubuzima uwo nta mukiro urimo uretse no kuba mu byukuri nge ntabwo nje bya bindingo ni sito muri gomorango mujinya w'Imana ngo iki nabyo bwabyo byaba birimo ariko ikibazo gihari gikomeye cyane si ukuba ngo Imana ngiye kuzamana mu sito muri gomorango twike bya bindi future world wa mugambi w'abanyarwanda bimwe abayobozi bari baruhira ndabwiza ukuri ejo muzo kuzasanga urwanda ntarwo wajya mu gisirikare wajya mu kiganga wajya mu mashuri wajya hehe ejo urwanda ni plan ndende bafite kandi ya satani iki kintu ndagisabye nge ngisabye nk'umuntu w'Imana wabibwiwe ngisabye nk'umunyarwanda kandi message nayihaye urubyiruko mbabwa ni mwiyarure muhunge icyo mwita ubuzima ahubwo muri kujya mu rupfu mbwira abagenzi banjye musenga hakira imbaraga z'amasengesho mwebwe banyakuri n'ababigiyemo nabo bamwe turabazi abandi nabo tutazi n'akazi kabyo mushatse mwereka ibyo bintu ni gahunda y'umubi ikindi rero bayobozi bacu n'ubundi turabizi igihugu kiyobowe n'abayobozi bitanga bemeye kumena amaraso bemeye kubura ibyabo iyi message yanjye sinje ntegeka ariko bayisuzume ejo hazaza h'u Rwanda imyaka 10-30 ufite vision ngo 25 sibyo hariya dushobora kuzahagera ibyo twita ngo sibyo ngo ni ibyishimo n'umunezero u Rwanda nta ruhare reka tugushimire Pastor Christophe Sebanan ubw'ikiganiro utanze ndetse n'ubutumwa dusozeje butanga turagushimiye ikindi kiganiro ubutaha tuzajya kwa live abantu mwitegura ibibazo ukeneye kumubaza byaba bijyanye n'umuco nk'uko yabivuze ko ubushakashatsi bujyanye n'umuco n'umwiyobokamana nibyo by'ubuhanuzi atubwira Imana imwereka hari abavuga ko Imana yaberetse rimwe na rimwe bashaka kubeshya abantu no kubatera ubwoba ibi byose azagenda bisobanuraho kuri buri ngingo pasi ndagushimiye mwakoze nama gushimire ku mwanya wawe dushimiye abadukurikiye mukore subscribe mukore comment nyamuneka ibiganiro dutanga mujye muduha comment muduhe like mubisharinge mutubwira naho umuntu atwakosheje kugira ngo tuwakosore kuko twicaye hano kugira ngo twigishanye dufashanye cyangwa se duhugurane niba ufite ibyo wafasha kuri Christophe byongereho niba ufite ibyo wafasha nuko umwanya nubanye mukomeze kugira ibyiza mwari kumwe na nyameka Kayiranga ikindi kiganiro naho ubutaha. We'll be right back.